Mu cyumweru gishize, abahanzi babiri bo muri Nigeria aribo Roger ndetse na AV bataramiye Abanyarwanda bari bitabiriye igitaramo cya Drip City cyabereye ku Irebero kuri Canal Olympia. Umuhanzi AV yazanye ku rubyiniro n'umukobwa umaze kwamamara hano mu Rwanda kubera kubyina uzwi nka Higa Sharon, wanigeze kukanyuzaho muri Kigali Arena ubwo yabyinanaga n'umuhanzi Rema. Gusa kuri iyi nshuro ntabwo byagenze uko yabyifuzaga, kuko nubwo yari amaze iminsi igera kuri 2 yishimana na AV, rwose ngo uwo munsi wa konseri warangiye bashwanye, ku buryo AV yahise yitahanira n'undi mukobwa w'ikizungerezi ukomeje kubica bigacika ku mbuga nkoranyambaga. Uyu mukobwa rero watahanye na AV, ababakurikira bombi ku mbuga nkoranyambaga bavuga ko ashobora kuba ari uwitwa Dushime Marlene, bakabivuga babitewe n'uko bigaragazwa na video zitandukanye yashyize ku rubuga nkoranyambaga rwa Snapchat nyuma y'igitaramo. Yewe no mu mashusho agaragaza aba bombi basohokanye bajyana mu tubyiniro dutandukanye tw'i Kigali ku munsi wa nyuma, akaba naho kandi yaraherekeje uyu muhanzi AV ubwo yavaga i Kigali, nk'uko mubyibonera muri izi video cyangwa se aya mashusho. Ese turabyitaga papu? Nimbariga papu nibe, nimbariga papu bibe, nimbariga papu bibe. Ese koko aba bombi nk'uko bikomeje kuvugwa n'abafana, koko baba barishimanye ririya joro ryose? Ese bibaye ari byo, Marlene na Sharon byaba bigiye kugenda bite? Ari wowe wabyifatamo ute? Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha. Naho mu kiganiro Urunana cy'ubutaha, oya nako, naho mu makuru yacu ataha. Komeza udukurikire kandi ukande subscribe niba utarayikanda, ndetse ukande no kuri iyo nzogera kugira ngo amakuru yacu tukugezaho ajye abasha kukugeraho umunsi ku wundi. Yego B.